Kuwa kabiri ukwezi kwa gatandatu itariki ya 2027 2023 uyu ni umunsi w'ijana na 178 w'umwaka muri kumwe na aposo Dr. Paul Gitwaza isezerano ry'umunsi nzagushiramo umwuka wo kuvuga ibyiza umwuka wo guhumuriza umwuka wo gusubizamo abantu intege kubara igice cya 13 ku murongo wa 30 Kalebu ahoreza abantu imbere ya Mose ati tuzamuke nonaha twahindure kuko tubasha rwose kuhatsinda ubana n'abantu baca abandi intege nawe ubwawe uca abandi intege Abisirayeli bari bavuye gutata igihugu bagarutse bazana inkuru itari iyo bituma abantu benshi bacika intege abantu bararira baraboroga ariko haza guhaguruka umugabo wabahumurije benshi witwa Kalev ariwe Kalebu aravuga ngo tuzamuke nona tuwahindure kuko tubasha rwose kuwatsinda yabazaniye imvugo nziza ahumuriza imitima yabo asubizamo abantu intege uwo mwuka nawe niwe Imana iguhaye kuvuye munsi tuzongere gucika intege no guca abandi intege tuzongere kuvuga amagambo y'urucantege ahubwo uzavuga amagambo meza tuzongere guhamiriza abantu kubwira abantu ibintu yahamura ahubwo uvuga ibihumuriza imitima yabo uwo mwuka rero urawuhawe n'iyo sezerano Imana guhaye ndagushima mana ko musezeranye ko kuvuya umunsi umushize mu mwuka wo kuvuga ibyiza umwuka wo guhumuriza abantu umwuka wo gusubiza abantu mu intege urakoze kubimukoreye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.